Ikaze muri sede ruhango ikirezi ikaze mu kiganiro menya guteka ikiganiro mwigiramo gutegura amafunguro atandukanye ibyo kurya ibyo kunywa aho wabifatira uburyo ushobora kuba wabitegura ubwo ari bwo bwose ndetse n'ibindi bitandukanye byerekeye igikoni twebwe turateka iyo tugiye mu kiganiro menya guteka wumve ko hari ibintu giye kumenya bishya utaruzi ni kiganiro mukurikira hano kuri BTN TV buri saa 12 ku cyumweru ndavuga saa 12 za nimugoroba ariko kandi cyagucika kongera kugikurikira ku wa mbere saa 3 n'igice za mu gitondo iki kiganiro ntago ngikora ndi ngenyine ngikora ndi kumwe n'abandi bantu bagiye batandukanye ariko uyu munsi wakibaza ngo ese ko tukubona wenyine ugiye kwikorana ho ya ndaza kuba ndi kumwe n'abanyeshuri bo muri sede ruhango ikirezi biga mu bijyanye no guteka baraza kutubwira ngo ise biga mu mwaka wa kangahe ndetse n'ibindi bitandukanye hano hari ibirungo bitandukanye hari imboga hari amashaza hari mbese nyine ibintu byinshi bitandukanye niyo mpamvu wakibaza ngo uyu munsi turagutegurira iki ariko ngiyewe kuko nta byonzi ngiye guhamagara abo banyeshuri baze batubwire kubyo bamaze kwiga kandi ndabizi neza ko bari butwigishe ibizatugirira umumaro nitwa umufasha Fabiola ikaze ibyacu ntago bitinda nkuko mubibona none ntago ndi ngenyine ndi kumwe n'umuhungu ndi kumwe n'umukobwa cyangwa umugabo nta kindi kintu mvuze ikaze mu kiganiro murakoze cyane watangira utwibwira utubwira nicyo wiga hano muri sede ruhanga ikeze ko nabaze kuvuga ko muri abanyeshuri nimuvuga ko muri abarimu muri amuntengoshye yego murakoze cyane nitwa Masengesho Emmanuel niga mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye ishami no guteka ndumva ari ibyo murakoze cyane Yesa duhana umugisha yego nawe urakoze cyane hano turi kumwe kandi n'umukobwa nawe yatwibwira ubundi tugakomeza n'ikiganiro murakoze nitwa Notisenga Emika niga culinary art mu Kinyarwanda n'ubutetsi muri rusange mu mwaka wa gatandatu ndi gusoza finalist yego uri kwiyumva ute se kugiye kuzana no ku isoko ry'umurimo ugapamba na paka ndi kwiyumva neza kandi ndumva nzagera hanze ku isoko ry'umurimo ibintu bigacaba bikagenda neza bikagenda neza yego amahirwe masa kuba CGM cyangwa se abantu biga muri level 5 muri culinary art ndabizi neza ko bazabikora cyane cyane uko muri sede ruhango ikirezi babahawe ubumenyi bushobora kuzabateza imbere atari kubateza imbere gusa bishobora no gutuma no mu rugo muri rusange bagira ibyo bakora ubundi bakibeshaho hanyuma se hano ko mbona hari amagi hakaba amashaza hakaba inyanya hakaba n'umuceri nuvuga ngo ni ibintu biri mu byiciro bitandukanye hari n'urusenda uyu munsi mugiye kudutegurira iki yego murabizi neza ko twagiye dutegura ibyiza byinshi ntago ari ubwa mbere kandi sinabwo bwa nyuma uyu munsi twe twateguye umuceri witwa Chinese rice ni umuceri ukunda gukoreshwa n'abanyaziya cyane cyane abashinwa gusa na koresha yego uko mubibona rero ntago hari ibirungo by'umuceri gusa ahubwo hari ibirungo by'isosi turi bwifashishe iherekeza wa muceri yitwa arabiata sauce yego biragaragara ko biza kuryoha hanyuma ndagira ngo utunyuriremo muri make ibirungo biri hano ibirungo by'isosi dufite hano turabonamo inyanya turabonamo kibe magi turabonamo tungurusumu turabonamo poivro ndetse n'ibitunguru impamvu isosi yacu yiswe arabiata sauce ni ukubera ko igizwe n'urusenda niyo mpamvu yiswe arabiata sauce ndaza gutestingara yego ntabwo biba bikaze cyane ahubwo biba biryoshye cyane dufite n'ibirungo by'umuceri rero birimo amagi birimo amashaza birimo umuceri birimo poivro birimo karoti igitunguru soya sauce yego umunyu ndetse na bay leaf hari dufite ikirungo kisa nk'ikihishe kitwa black pepper kitwa white pepper sorry murabona ko ni ikirungo kidufasha kugira ngo indyo yacu ize kuza kuryoha kandi n'agahumuro kaze kugira gute kumvikanamo murakoze cyane aha urakoze ubu noneho nange ndumva imbaraga ari zose umuntu ukurikiye ikiganiro menya guteka akaba yumva ashaka guhaguruka nagende nimba bishoboye
ndabizi neza ko buri muntu wese ukurikira ikiganiro ubafite amatsiko yo kumenya ngo wa muceri tujya twumva ngo tujye kurya umuceri mu Bashinwa ubundi kweki tutawikorera mu rugo dutangira ahubwo birashoboka cyane ko mu rugo iwawe cyangwa se aho utuye ushobora gukora umuceri nawe witwa Chinese rice ni umuceri urimo izi ingredients twaje tubabwira ahubwo tugiye kubabwira uko zikurikirana dufata ego ipanu yacu cyangwa se icyo turi butekemo tugashyiramo amavuta iyo tumaze gushyira amavuta asa nkahiye tugashyiramo karoti ndetse na poivro impamvu tubishyira muri mwe bijya kugira uruhu rusa nk'urukomeye kimwe ntago kimwe gishobora gushirira mbere y'ikindi iyo tumaze gushyiramo poivro rero tuza kongeramo icyo bita ibitunguru twamara gushyiramo ibitunguru bigakomeza kugenda bihumura kandi bigira gute biryoha nyuma yabyo rero tuza gushyiramo ya mashaza yacu ariko dukomeza kugenda tuvanga iyo dukomeje kuvanga tuza gushyiramo n'urusenda yatwamara gushyira mu shaka gukomeza kuvanga dufite amajyara ku ruhande aya magi turayakubita twamara kuyakubita nayo tukayamenamo tukavanga ariko ku buryo atagomba kugaragaramo cyane tukavanga n'amagi yacu agajyamo iyo tumaze gushyiramo ya magi yacu rero dufite aracyo bita tungurusumu nazo tuza kuzishyiramo kugira ngo bikomeze byongere umuhumuro mu biki mu biryo byacu dufite soya sauce ibiri ku ruhande iri hafi yacu kubera ko iyo tumaze gushyiramo umuceri niyo twifashisha mu kuvanga kugeza ubwo wa muceri wacu ubaye brown cyangwa se usa nk'uhinduramo ibara ntago dusukamo kishi cyangwa tuyishyiremo rimwe tuvangamo gake gake maze umuceri wacu ugasa neza nuko dutegura Chinese rice ubundi bigakomeza bikaryoha sibyo yego rwose noneho se wava muri teori tukajya ku muriro tukareba yuko biza kugenda neza twaje kubabwira ko hari ni sosi iri buze gurekeza uyu muceri reka mushiki wanjye ababwire okay mushiki we mushiki wabo nkubatize izina aha watubwira nawe muri teori cyangwa se mu magambo isosi yacu iri buze kugendana na wa muceri twumvisha uze kuburyoshye uryoshye uryoshye yigizwe n'ibiki sosi yacu bita arabiata sosi igizwe n'inyanya nkuko twabivuze kare igizwe na tomato paste bazi nka salisa benshi cyasorwa tomato igizwe na white pepper nk'urusenda igizwe na poivro tukongeramo hara na garlic ndetse na kibe magi tugashiramo n'umunyu tukongeramo na castor sauce gake tugashiramo na bay leaf n'utubabi benshi sinzi ko batuza ari kugiye ku isoko watubona tukongera umuhumuro mu biryo aha urakoze cyane ibyo byose turaza kubibona muri pratique twavuye mu magambo ahubwo noneho hano hari na epinari ese izi epinari zo turaza kuzifashisha mu muceri mu isosi cyangwa ziraza ku ruhande yego iri teguye ifunguro mu guteka dutegura indyo zigeze zitandukanye cyane cyane hakubiyemo n'ibirinda indwara izi epinari ziri mu birinda indwara tuba twaziteguye nazo turaza kuza kuzifashisha ku ruhande turaza kuza kuzifuranga mu mavuta makeya kugira ngo zize zumutse tuzishyire ku ifunguro ryacu ry'umunsi murakoze cyane murakoze namwe ikiganiro nimenya guteka ubu none twerekeje ku miriro kugira ngo tubashe kumenya ngo biraza kugenda nkuko twabivuze cyangwa turaza guswata noneho ndabona ipanu wamaze kuyishyira ku muriro yego yego ubu ipanu yacu imaze gucamuka tugiye gushyiramo amavuta ariko atari menshi turashyiramo amavuta aringaniye ni amavuta asanzwe ntago ari ayandi mavuta cyangwa se ubundi bwoko bw'amavuta ahubwo turifashisha amavuta asanzwe tumaze gushyiramo amavuta yacu ku ipanu yacu turakora uko dushoboye kose aya amavuta abanze acamuke amavuta yacu amaze gucamuka tugiye gushyiramo karoti karoti rwose wakase neza utudayi izi karoti zikase dice ariko wazikata uko ubishaka kuko mu rugo dukunda gukora karoti z'ibizeru ariko gutya ni uburyo umutetsi ahitamo ntacyo byakwangiza uzikase uko ubyifuza ngenda bukunda ubwo buryo yego ubu buryo bukundwa n'abantu benshi cyane karoti zacu rero tumaze kuzishyiramo ntago haciyeho umwanya munini dushyizemo na poivro zacu tubwiye ko rwose nta cyashirira ikindi kitara nta cyatanga ikindi gushya kubera ko byose bisa nko bifite uruhu rujya kungana urabona ko byonyine amabara bifite ubu nawe wahita ushyiramo umuceri ugategura byaba bisa neza nubwo yaba atari Chinese ariko byaba bisa neza uya ni ukuri biraza kuba bisa neza kandi ndabyise ko bibuze kuryoha
Aha hanyuma ikibazo cy'amatsiko waje muri sede ruhango kirezi ibi ngibi ubizi cyangwa wabyigiye hano byose njya kuhaza nta nubwo narinzi neza ko nje guteka kuko nta nubwo narinzi karinari ati icyo bivuze gusa nahaje mvuga ko nje kwiga ibyo n'igikoni ariko mpageze mpitamo guteka nyitamo guteka rero ntago narinzi guteka cyane nta nubwo narimbizi rwose ntago narinzi nuko bacana gaze ariko ubu tuvugana namenye gucana gaze namenye no guteka kuburyo nshobora guteka indyo yose umuntu ashobora kunyaka yego kuba niki kizami cya leta kitakwiteguye hubwo kuko we wamaze kukiteguye burya iyo wigishijwe neza unagaragara neza kandi natsinda neza yego nukuri kose amahirwe maze nukuri murakoze cyane yego nawe ushaka kwiga guteka cyangwa se indi myuga igiye itandukanye waza muri sede ruhango kirezi bakakwigisha urabona ko rwose ubumenyi nk'ubu nta kindi wabunganye yego ubumenyi nk'ubu rwose nta handi wapfa kubukura uretse muri sede ruhango kirezi murabona ko ibiryo byacu cyangwa se vegetables zacu imboga zimaze kumera neza zimaze gusa neza zisa nkaho zoroshye yego twata kwifashisha rero ibitunguru turaba tubifite hafi nabyo kugira ngo bize kudufasha mu gukomeza kongera uburyohe bwa bya biryo byacu urazivanga neza kugira ngo ntizize kuba zidahiye ahubwo zize kuba zihiye ariko none zidahiye cyane ku buryo bwo gupyenyagurika kubera ko burya ibiryo byiza biba biri fresh yego ibyo bitunguru birangana iki ibi bitunguru rero nakwishije igitunguru cyose ariko kinini gusa wowe byaterwa n'ingano y'ibiryo ugiye guteka ushaka gukoresha bibiri cyangwa se igice gusa ibi bitunguru ntacyo gitwara mu biryo ahubwo cyongera uburyohe ho murabona ko karoti zacu na poivro zacu bimaze gusa neza kandi bisa nkaho byahinduye ibara niyo mpamvu tujye gushyiramo bya bitunguru byacu ushobora kumbaza uti se kudashyizemo byose yego impamvu nuko ingano y'ibiryo ngiye guteka ari uko ngomba kuba ingana kandi aho kugira ngo ingredients uzibure ahubwo zasigara aho kugira ngo usange watire dukeya ahubwo wasagura ku byo watetse rahira yuko ibi biryo bitaza kuba bikeyange nawe tukigaragurana hasi nukuri ibi biryo ndabize ko biri buze kukunyura kandi uraza kugenda uryohewe wow bifite amabara asa neza cyane yego bifite amabara asa neza kubera ko biri guterekwa n'umutetsi w'umuhanga uranyemeje urabona ko bifite amabara ari gusa neza cyane urabona ko biri kugenda bihindura ibara gake gake cyane yego murabona ko ibiryo byacu noneho bitangiye noneho guhinduka ibiryo bisa nkaho bihiye ahanga nta kitwashyizemo uretse amavuta karoti poivro ndetse n'ibitunguru murabona ko rwose nta kindi kintu kirimo ushobora kwibaza se kuki biri gusa gutya kuki tubona bisa nkaho bisa neza nta kindi cyagiyemo uretse ibyo byonyine hano ku ruhande rero dufite icyo bita urusenda dufite urusenda hano ku ruhande narwo turaza kuza gushyiramo ndakwingize ntushyiremo rwinshi ntabwo nshyiramo rwishi ahubwo ndashyiramo urusenda rwagenwe mu buryo bwo guteka umuceri witwa Chinese rice ntushyiramo rwinshi bikananira ntabwo ibi biryo rwose biriuze kuba bibishye ku buryo bwakunanira uko rwaba rungana kose ndabize kuri buze kubikunda ndarwihanganira ni ukuri ntabwo ruraba ari rwishi cyane yego dushyizemo rero n'urusenda rwacu dukomeje kugaragura cyangwa se gukaranga mu rurimi rwiza rwumvikanwa na buri wese turakomeza dukaranga kugira ngo ibiryo byacu bikomeze kugenda biryoha kandi ndabizi ko rwose biraza gushya bifite isura nziza ushobora kwibaza uti biraza guhinduka umuceri gute ko tubona bikiri imboga gusa cyangwa se vegetable
wowe nuze guhaguruka ngo ugende cyangwa se nguze kureba ku ruhande usa nkurangaye ahubwo ndagusaba gukomeza kureba hano kugira ngo atagire cyose kimwe kigucika kiganiro nimenya guteka yego kiganiro nimenya guteka kandi rwose nta muntu wakurikiye menya guteka uhaguruka atamenye guteka aha hanyuma hari abashef usanga iyo batetse ibiryo biri mu rusenda babambaye agapfukamunwa wowe nago rugukora nago rwankura kuko ibi naga ari ubwa mbere babikozwe ahubwo ni ibintu byagiye bikorwa mu nshuro nyinshi zigiye zitandukanye niyo mpamvu ngiyewe rwose nta kibazo byantera yego naje kubabwira rero ko dufite namagi nababwiye ko dufite namagi yacu ku ruhande amagi yacu twakubise neza ndagira nkubwire ko ubishaka ya magi wayateka ku ruhande ukayavanga cyane ku buryo ataba umureti ahubwo asa nkacikaguritse ariko avanze cyane ahiye cyangwa se ukameze murabona uko ameze gutya ushobora kuyasukamo nabwo ugakomeza ukavanga rwose nta kintu bishobora kwangiza nukuvuga ngo numweru n'umuhondo yego numweru n'umuhondo tukomeje kuvangira rwose mu buryo byacu kandi mukanya biraza kuba bisa neza cyane nukuvuga ngo wicyo ukora komeza ukavanga ku buryo bitaza gufata yego njye icyo nkora ndavanga ku buryo mbirinda kuba umureti cyangwa se gufatana cyane ahubwo nkavanga ku buryo biza kuba bisa neza yego murabona rero ko indyo yacu yatangiye guhindura isura twabonagamo amabara y'ibitunguru puwavuro karoti gusa ariko murabona nuko hajemo nirindi bara risa nkaho rimeze nk'amavuta cyangwa se ifu yego ntago ari ifu twashyizemo nta nubwo ari amavuta twashyizemo si ni ifarini nta nubwo ari ifarini ahubwo ni yamagi yacu akubise twashyizemo naje kubabwira rero ko dufite ego n'umuceri wacu ku ruhande nawe ugomba kuza kurya muri ya nteko yacu twabanje kuwutogosa uyu muceri washo twabanje kuwuteka neza turawutogosa ntitwatumusha cyane kubera ko turongera kuza kuwushyira ku mbabura tuwutetse cyane ahubwo twawutetse usa nkawuhiye ariko ushya wibara ku buryo utahiye cyane urebye rwose ni umuceri usanzwe nta kintu cyonyine cyagiyemo usibye kuba ari umuceri turaza gushyiramo wa muceri wacu rero nitumara kuwushyiramo turakomeza tugaragura ku buryo inkono yacu iza kuba isa neza idashiririye kandi itabishye ibi ni bitaduhaza tugende twipfire no kuri ibi ngibi ndabizi ko biri buze kukunyura ika tubibutse ko turi gutegura Chinese rice yego uyu muceri turi gutegura n'umuceri witwa Chinese rice ni umuceri ukunda gukoreshwa n'abanyaziya cyane cyane abashinwa ariko natwe abanyarwanda tujya tuwugerageza yego ariko watangiye guhumura yego murabona ko umuceri wacu wamaze kuba umuceri ugizwe n'amabara menshi arimo umuhondo cyangwa se umutuku arimo icyatsi ndetse arimo n'umweru uyu mweru murebamo ni uw'umuceri uyu mutuku ujya kuba umuhondo ni uwa karoti iki cyatsi ni cya puwavuro twashyizemo n'amagi akubise kugira ngo umuceri wacu uze kuryoha cyane nta kindi twashyizemo uretse ibyo gusa mu by'ukuri nta nubwo yari amagi menshi ngo tuvuge ngo nicyo cyabihinduye nakubise amagi abiri gusa kandi nayo ntabwo nashyizemo yose mwabibonye nagabanyije yego turaza gukoresha ikirungo cyitwa soya sauce ikiri budufashe iraza gutuma uno muceri wacu hindura ibara kugira ngo uze kuba brown maze bityo witwe Chinese rice ntago turi buze gusukiramo rimwe ahubwo turasukamo gake gake tuvanga paka umuceri wacu ubaye brown yabara nyine dushaka ku muceri wacu yego hanyuma ikibazo cy'amatsiko iyo utashye muri vacances mu rugo urateka cyangwa ubiharira abandi ntabwo nabiharira abandi kuko guteka ni ibintu nkunda cyane ni ibintu navuga ngo byambaye no mu maraso kubera igihe maze mbikora cyangwa se mbyiga bitewe n'abarimu abahanga batwigisha bagukundisha isomo kuko baba babona neza ko waje kuryiga urishaka yego murabona rero kwa muceri wacu ntabwo ukiri umweru ahubwo umuceri wacu wamaze kujya kuba brown cyangwa se ibara rijya guhinduka ukundi ritari umutuku ritari n'umweru ni ukuvuga ngo ibi ngibi ni iminota ingahe ku buryo uvuga ati rero Chinese rice yanjye A1 mu minota ingahe irabibonetse yego hagati y'iminota 20 cyangwa 25 Chinese rice ibibonetse rwose kandi ikaboneka imeze neza ngenda abona nta n'imboga nakenera yego
bibaye ngombwa nta mboga wakenera gusa dutanga ibiryo bifite imboga cyangwa se isosi. Hano dufite ikirungo rero cyitwa white pepper kidufasha kugira ngo ibiryo byacu bize kuba bifite uburyohe cyangwa se agahumuro kubera ko kimeze nk'urusenda gikora nk'urusenda ariko ntago rusa rushobora gutuma utarya. Aha ntago dushyiramo keshi kwa kudufitemo n'urusenda ahubwo turashyiramo gake cyane. Urabona ko rwose atari kenshi. Urabona ko rwose ntago dushyizemo keshi kuko dukeneye umuhumuro mwiza ndetse n'uburyohe. Uyu muceri rero mureba witwa Chinese rice ni umuceri ukunda gukoreshwa n'abanyaziya, umuceri ukunda gukoreshwa cyane n'abashinwa ariko bidasobanuye ko natwe abanyarwanda tuzi kuwutegura kandi twawutegurira umuntu rwose akawurya yishimye. Aha urakoze cyane. Ikiganiro nacyo ni menya guteka. Uko ubona Chinese rice ni ukuvuga ngo menya guteka yo nakarusho. Wigamo ibintu byinshi bitandukanye kandi nta kiguzi watanze usibye kwicara imbere ya televiziyo yawe ku cyumweru saa 12 cyangwa se kuwa mbere saa 3 n'igice ubundi ukabana natwe. Ntuge kure kugira ngo tuze kureba ngo ese biraza kurangira bite. Turi muri Lycée Rwanda Ikirezi. Uyu ni umunyeshuri wiga mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye muri culinary art, ni ukuvuga ngo nawe ushaka kubyiga ukabikora gutya ndetse ukanamurenzaho nyarukira mu karere ka Ruhango bakwigishe uzadushimira nyuma. Uyu muceri wacu rero murawubona ntago uno muceri wacu rwose usa nabi ndetse kandi ukusa neza ari nakuryoshye. Uyu muceri wacu twawutekanye umunyu niyo mpamvu tugiye gushyiramo umunyu dukoresha kunyu gake cyane kuko umuceri wacu tuba twawutekanye umunyu. Ntago dukoresha umunyu mwishi kubera ko umuceri wacu ubutekanye umunyu. Kuvuga ngo muri cya gihe twawutogosaga. Muri cya gihe twawutogosa twawutegoshanyije n'umunyu niyo mpamvu mu gushyiramo ntago dushyiramo umunyu mwishi. Dushyiramo akunyu gake kugira ngo bize gushyana biryoshye kandi bisa neza. Yego. Tuze gushyiramo rero umunyu muri wa muceri wacu turaza kongeramo n'amashaza. Aya mashaza yacu rero arahiye murabibona n'amashaza ahiye. Nagahiye cyane ku buryo bukomeye ariko arahiye nubwo adahiye cyane. Impamvu tutateka ngashye cyane ni ukugira ngo aze guhira muri wa muceri wacu dutetse. Nuvuga ngo nayo ntago rwose bisaba gushyiramo menshi. Ni ukuri ntago bisaba menshi kubera ko n'ubundi amashaza agaragara mu muceri uko washyiramo angana kose biterwa n'ingano y'umuceri utetse. Murabona ko umuceri wacu rwose ukomeje gusa neza. Bibutsa ko uyu muceri turi guteka witwa Chinese rice, umuceri ukunda gukoreshwa n'abanyaziya cyane cyane abashinwa ariko bitabujije ko natwe abanyarwanda dushobora kuwutegura kandi tukawutegura neza. Tekniko nyinshi ariko uyu munsi tugiye kureba ku isosi bita arabiata sauce. Dufite hano inyanya zacu ziseye, dufite ibitunguru, dufite poivro, dufite n'urusenda, dufite soya sauce, umunyu na bay leaf na kibe magi na tomato paste benshi bazi nka salisa cyangwa sorwa tom. Turashyiramo amavuta makeya. Amavuta yacu namara kumera nk'ahiye turashyiramo ibitunguru na poivre. Turakomeza tuvange ibitunguru byacu na poivre bimere nk'ibihiye. Hanyuma y'iminota nk'ibiri bibanze bishye neza.
ko noneho itunguru byacu na poivre bisa nkaho bihinduye isura bisa nk'ibihiye ubu twashiramo inyanya Vanga inyanya sosi yacu tureke ibanze nkitogotaho gakeya ubona ko sosi yacu yatangiye gutogota isa nk'iri kujya gushya ngaha dushobora gushyiramo noneho ya tomato paste yacu cyangwa surwatomu aza kubiryoshya aha ngaha tugiye gushyiramo urusenda rwacu Kwa mbyo twavuze mbere twavuze ko arabiata sauce ibigizwe n'urusenda rwinshi niyo nkacyo kirungo nyine cy'ingenzi kigize n'urusenda dushyiramo urusenda rwacu ni bita chili pepper twongere tuvange urabona ko bisa neza ariko nangize ngo ugiye kubura ikintu ubwira abanyarwanda ntabwo nabura ikintu mbabwira icyo nababwira cyo rwose iyo wize neza unagaragara neza kandi iyo wize neza ugaragaza ibyiza kandi nanone iyo wize neza utsinda neza yego aha urakoze cyane hanyuma isosi ko wayishakaga niko yaje kumera cyangwa byanze oya ntabwo byanze ko nabishakaga niko byagenze yego aha ubu noneho ni wa mwanya mwiza wo gutestinga ngo twumve ngo ese bya biryo twatetse byaje kuryoha cyangwa biragaragara neza gusa ariko birangiriye aho ngaho icya mbere cyo birasa neza biri no guhumura ariko nago ndamenya ngo guyabyo imeze gute icyo nzi neza ni kimwe nuko uri buze kubikunda kandi uri buze kuryoherwa yego ngambwiye bon appétit nukuri uryoherwe Biraryoshye. Imana ishimwe nari nzi ko urusenda ruri bubimbuze none ahi ntabwo harimo urusenda rwishaye mu rusenda ruringaniye kuko uko biri kose iyi ni indyo ikundwa n'abantu benshi kandi ni indyo rwose ifite karite iri hejuru cyane cyangwa se karite ikomeye yara beta sosi nawe wavuga ngo habaye mu rusenda ngavuga ati mpaye abantu uko badashaka ko nestinga ariko ndumva iryoshye yego harimo urusenda ku buryo buri muntu wese n'utarurya ashobora kuba yayiryaho kuri wa muntu utaritinyuka utavuga ngo sasa rero ibiryo byo mu Rwanda ni imvange na umuceri w'umweru n'ibishyimbo bikaranze ku ruhande wamubwira iki ko udutekeye byo muri Aziya
Icyo namubwira cyo ni kimwe umuntu dukurikiye uyu munsi ushobora kwitinya ngo ntago nabasha guteka indyo yo mu bindi bihugu. Icyo namubwira cyo ni kimwe. Birashoboka cyane rwose, birakandi birakunda. Iyo wiza ahantu heza cyangwa se iyo wigishijwe n'abantu b'abahanga, nta kintu na kimwe udashobora kugeraho. Tujya tubona abagenzi bacu batwara indege, tukabona abagenzi bacu b'amadokteri, ntago ari uko atari abanyarwanda n'abanyarwanda. Niyo mpamvu nawe uyu munsi ushobora kuba umushefu mwiza cyangwa se ugateka neza bitewe n'uko wize neza kandi bitewe n'uko witinyutse ukavuga ngo biriya nange nabishobora rwose. Ndumva ari icyo nge numva ko akomezwa abagira izindi nama nange nkisana nawe nta nama ra inama nge nagira abanyarwanda muri rusange ni ukwitinyuka bakumva ko ibintu byose babishoboye kandi babikora ntibakumve ko ibiryo byose ibiryo byo muri Afurika ari ibirayi mvange n'ibindi wabiteka kandi kagenda neza. Murakoze cyane. Nta kundi inama zibaye nkeya ariko izo ngizo ni ukuri zubahirije zakugirira umumaro mu minsi yawe usigaje hano kuri iyi si. Reka dusoze ikiganiro Menya Guteka mbashimira. Wakoze. Murakoze cyane. Wakoze. Mwakoze mwese mwakurikiye ikiganiro Menya Guteka. Ni ukuri byari byiza. Reka nizere ko namwe mugiye kujya ku isoko guhaha buri kimwe cyose kugira ngo nono namwe muzavuga ati wow, bya biryo nono twumvise biryoshye. Nago babeshyaga. Ikiganiro Menya Guteka ni ikiganiro mukurikira buri cyumweru saa 12 za nimugoroba, cyabacika mukongera kugikurikira ku wa mbere saa 3 n'igice za mu gitondo hamwe nanjye umufasha Fabiola. Reka nkomeze nirire naho ubutaha.